Urwaye amaso niga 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 hagashitsi gakuze ukibuke ko ariko kavumbika humuriro mu maso yawe nimbeho yo mu birunga twe ntituyitinya yesa ye watinye mvura gute kandi ndakubona ji namba yikoti kigaragaza ko sinja ninya gera hino nje umuhereza kiboneza mvugo aho niho mvugira yukutinya Yo, wapi. Jewe. Ni fresh. Ni poa. Vagira ngo cyakoze. Cyakoze. Vagira ngo reke ndakuzi. Ngwino. Naje. Ibyo cyo. Kabiruzira bwo bona bwo bagitinyiro cyabakanga frame bwa mikunda rubanga. Nangagagira gahunda imyato ubisha se y'inkanga kwitabro simiga. Ndakuze muri verse wa pi wa pi. Ngwino nawe ndasankumva. Binyamutabara mbagutse nkagenda nemye singenda nububa mu byango nza nk'umurabyo kubise singenda nububa rwose. Urububa si bibekeza urububa si kubeshya urububa si urububa mbe gumeze nk'imbeba yo mwishyamba urububa singubeke ndakumaruka gutondagira urububa dore wanatinye imbere y'aba bana naho sobanukirwa mbere yo kuvuga sobanukirwa mbere yo gukora wa mwana we waruru ejo bundi nta kintu na kimuzi ngwino yeah uri peti ku office ngiyi baturi gato ukwiye gufata imbuto wayo byuhura nahiro vaso ndasazinuka nk'ibyivira mu kabuno hama hamwe mw'uyu mukino ngukuri bijigo ukeneye vino se ngubona izindi vasira ifata mano wiruka uvuga iyi bato nakubwiye mw'uyu mukino no kuri gato yamari urakoze cyane reki bose ndakubona cyane burya koko ngo akari kugundi karahandurika ariko wowe ntigahandurika burya koko ngo akari kugundi karanuka ariko wowe ntiwakanutsa uri umwana muto cyane muri iyi gemu wowe uri umwana muto umva ibisigo byawe binuka nk'ishozi n'amabyi yagenda musaza umva nk'ubwiza ukuri yo wiyagara agenza gake weru pita na numwe wa magara kuko ninge ga pita ikagize utusha shumi ya itanigwa ukufite inzara ese ubundi wanariye icyango watinye kurapa so bikwiye nakubeshya ni gashumi igani shuru reke kudedeka ku gashumi urishwa n'igicuri guhangara reke ishyira baro hasi kuko magaza ukuri gusa poli hanagura amarira wa yamari yamari agashyira ukuboko kavumbi ku muriro banza tuza wumve neza udasakuza hagashyitsi gakuze niko kavumbi ku muriro reka mvumbike mwarure gusekure mwisombe kabisa ku buryo utaha wemye nago nakwema urya umva wimvugiramo tuza mbanze guha ikinyarwanda imikarago ya mbere itondetse neza isubirajwi ntiryamuvara ariko gye ndi pisani ye og wabe uri pisani ariko ndabona uri staka uri black neza ntagufata nka urjaka uri hat square ukwiye gufata ipasa ibadiman mwiyi siri yamari ibadiman bwiyi siri kenza gake wurupita yamari kama ni kwino nguvu wikwitaka werekana izo kechi niza makeya rebi zanje niza zindi z'abahigi ziriho niranje yesa niko kazi kanje mwana mutoya tuza genda gake ufite byinshi ugomba kwiga yesa yamari yamari namba ikamba ni gori kunywa igikamba nahandi werekeza ndabona urimo guhambwa inywera igikamba kura paura papa shumi yanjye nakubeshye wabakebwe toka nakurya shido cyangwa gukatiko to yamari yesa nanjye ndahari rwose reki wabonaga nica ye ukagira ngo nitwatundi twejo jewe musaza mugakino ndu musaza kandi ndu mukambwe nizo niji wiyambarishijwe ntuzi icyo zisobanura ngaho mbwira yamari zisobanuye byikini rasta igenza gake nakubwiye mu uyu mukino uko ndi gafita ikagize utusha shumi ya itanirwa gusa poli cyanagura marira warize utagiye guhabuka ufite ikiniga igenza gake ndi kubwiye n'abafana niga ubabaye wese na before the kisses ndiye kugukoma maze basi babibone ndamuriza banukirwe mbere yo kuvuga twicaye kugatsima kamasaka urwagwa mu gacuma ntangira nguha iyi mirongo si ubunyanditse nahereye kera nandika niga reka nkuzire rero muri ibyo bikoti wavaye utazi n'izina ryo SUA
Yani nyaga trapu tatari metu tuyirimo twese. Yes. Uri president wabasha ko gamagezi. Ese ubura rapa cyangwa urimo kwirasa. Ivansi za wendi gazi rasanga amamesa. Biraza giki. Nakubwire jewe ndahangaha nakubwiye ko agashitsi gakuze ariko kavumbika umuriro wakije umuriro kubuzimya reka bikunanire. Yes. Wiyagarageza gakiwe rupita na numwe wa magara kuko ninge gapita ihagize utusha shumi yahitanigwa gusa poli kanagura marira warize ubaryo mukero udafite ibicere cyaka 50 ngo byonyere ni opimi ngo kuretetsa guri muri rafa gukuruku dereje fatwa wese kuko cyapo giruwa petro kumwe na papa wibwira kwa bakaraza baze bose batangare haba bafana barahangaha uri kubabona cyangwa izo filme ziragukingirije abafana ndababona niga yakigeza gake urwaye amaso niga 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 agashitsi gakuze ukibuke ko ariko kavumbika humuriro mu maso yawe nimbeho yo mu birunga twe ntituyitinya. Yes sir. Watinye mvura gute kandi ndakubona G. Namba yikoti kigaragaza ko sinja ninya. Gera hino nje umuhereza ikiboneza mvugo. Aho ni umvugira yukutinya. Uri muto. Uri konjariva. Reba izuba rimurika ariko reba icyo gikote wambaye. Uri bakonjariva cyangwa waraseserewe. Wakandagiye umusumarira. Ye icyambere ngomba kuguhaniga nyumva. Wimvugiramo nawe simvugiramo nimba nguhi mirongo yanjye shyira baro hasi nubwo vasi zawe niga ndumva ramabyi yamani reka ibyo ntibishoboka niga. Yes n'abafana barahangaha baratubwira izi vasi zanjye ziryoshye nk'ubuki n'amata ufatisha isukari. Yes ibyo bigofero nayo marinete banza ukuramo izo filme tukubone ese uri kuhabona cyangwa burije uri bakonja riva wowe nakubonye yaman ndakubona niga yange niga deba neza kuko nje ndi batman niga bw'uyo mukino je wenti bat killer ubishira kise I'm feel face killer nagenze joro namanwa nabonye taranyici niga tuza na mirongo ufite usibyitwaga itekse ubusaza uma interview ngaguhabya ni wongera kumenyera njewe nzana gutaba ngo shogoshira disimbone urengo utaha gusa n'undi mutsi muzongere ko gukina ese ubundi wafa mu kinyaguza nyici uhuye nare kuhagaza umukuri kira boro hasi niga uje wemeze ibyo bintu ndabikunda banza wihanagura amarira utaza kuririra hakanduri umuntu w'umugabo filime wazikuyemo nakubwiye ngo zikuremo urakomeza nawe uzikuramo iyo ngofero uraza kuyikuramo mu kanya kuko nayiri kukubuza guhana uko bikwiye niga urutonde ntashigezwa kuko ndi ku rutonde rw'ababa raperi bamwe bituze abasizi b'imfura batajya basigana kandi badasigana. Yes egera hino kwanza nkuhereza kandi impamvu nazikuyemo nagira ngo ubone amaso yanjye nibishirira niga yanjye kuko uyumvira atinya kuko icyo yabona niga watangiye no guhabuka ufite ubwoba genza gake njyewe ndi umupeti uri peti muri fasi suri peti ku iyo fesi ikigaragara cyo urakuze ku ifesi shyira baro hasi niga yanjye nabibonye fasi ndasazinuka nk'ibyivira mu kabuno hama hamwe mbunye umukino nkufuririje ukeneye izindi fasi mukamise ndi fasi yamani kazi sobanukirwa mbere yo kuvuga sobanukirwa mbere yo gukora kera cyane twicaye ku gatsima akamasaka nakagwa mu gacuma twinywera dutambaza ubwenge uri igitamba mbuga unnya mu makabutura. Mu makabutura kuko ndi umupapa reba byonyine uko ni ipantaro yawe itangiye kugwa ikigaragaza cyo waneye mu makabutura ko numva uri kuntu kubundi byagenze bite reka babivuga umugabo yivuga ibiguji njyewe nacyo nakora kuko ngenda kutaka reka ngutake ndetse naragutondagire nubwo nabona nenge okoze ibipapira urakoze cyane rwose reki iyi ni pocket down man ni wa muco w'abarapa man kuva y'ubuseyi kugera mu Rwanda rwa Gasabo Nyagatare niho turi reba ikigwa cy'umurapea w'ukuri reba ikigwa cy'umurapa w'ubwenge. Yesa wowe uracyarakana gato yeo ufite amamesa mu menyo reka bakubona isombe mu kanwa. Yesa si bambona isombe mu kanwa kuko njye na broshe
ikibigaragaza neza kuko ngewe ndi heavy amanyu yange arashayiniga meze neza aho ko wenda abone ibikatsi byuzuyemo ivasiza ndumva susuye mama se reba amenyo byonyu urasebya ngo ya broche na broche niga yange ndabibona neza biruzira bwo bwa nabwo bagitinyura cyabaka bi frame bwa mikunda rubanda nago mwagagira guhundi imyato ubisha se nkaga kwita barusi niganda yama uri mutabara mbangutse singenda nububa aho nciye hose bose barabibona kuko gitamurika ni ya rap y'abasizi ni ya rap y'abagabo ni ya rap yuzuye mikiboneza mvugo jesa jesa wamfite abafana igikumbi niga yanjye ndakubona bose nacyo banagarikese ni batman bw'iyi siri niga kenza gake ndagukoma niba ufite ibikoma ndagutakoma igonze we gino we nawe niba uri ready igaruka hino jye guras niga chance jira I'm ready jenti ready ji niyo wasana nge jewe nanabakoma yaman yaman gozi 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 watu wa Wawuri bakonja riva musore reba igikote wambaye kuri iri zuba ese ko ntakubona izo filme kurama amafilme mbaze nkuboneye wikwihisha abantu izo nisoni wagize jesa ndabona utangiye no kurira kamo ceceka ceceka bebe nako narira kukuri toto mwuyu mukino reba nababibona bose batangiye guhabuka batinyereke kuko reka indi heavy wahanganye umwami toka baguca umutwe reba gatwe kabone n'ubwikamba ryakajyamo wahanganye umwami toka baguca umutwe ndeka genza gaki izo wibugira mareka je baze gutemoji urazite yamari yesa tacinu na kimushoboye petit wapiza wa yo wuru mwana muto muraka gaki yamari wapiza yesa bro mani ndo urakubiye oya nari bikabisa nawe nuko akundi oje wagonze ni peshi.